Hello, hello guys, mumeze mute? Ngiye kubahereza ikaze nanone kuri iyi YouTube channel, mbibutsa gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bibacika, mbashishikariza kuduhereza comments kugira ngo tumenye icyo twakosora, icyo twakongeramo ndetse n'ibyo tuzabategurira ubutaha. Mbahaye ikaze rero, nagira ngo iyi ni video ya kabiri ngiye gukora ku rubuga rwitwa Chagura.rw. Mu minsi yashize nakoze video nkora review tureba gahunda ya Chagura Be Affiliate, mbabwira ko ngiye no kujoininga iyo gahunda nkagerageza kureba ko natsindira 30,000. Mu by'ukuri rero uyu munsi video ngiye gukora ni iyo kubereka results zo kuba naragiye muri Chagura Be Affiliate, results zavuyemo. Ese birakora cyangwa se ntibikora, ni ugutekamitwe? Ese bigenda bite? Mu by'ukuri amakuru y'ingenzi yose ajyanye n'iyi gahunda ya Chagura Be Affiliate uyu munsi ngiye kuyabahereza, ntimucikwe rero. Nongeye kubahereza ikaze kuri YouTube channel, nagira ngo mbabwire ko nk'uko nabivuze muri video y'ubushize ya Chagura, njya kumenya Chagura, uru rubuga rwa Chagura.rw narubonye kuri Facebook bari kwamamaza, n'umuntu wari washarinze iyo link y'uburyo ushobora kureba, ko ari ukureba ufungura iyo link ukajya ukareba nyine iriya ads yari iriho yo kwamamaza, ubwo ukaba uhaye uwo muntu amanota. So njye nagendeye kuri link nanjye umuntu yari yasharinze, mbona mba interested, ndavuga nanjye ibi bintu nabikora, gusa ndavuga reka mbanze nkore video mbere y'uko mbyinjiramo. Nkora video nunguka igitekerezo, ndavuga reka rero nanjye njoininge iri rushanwa ndebe koko nindamuka nsinze amafaranga nzayabona, cyangwa se nintsindwa nzasobanuza bikorwa gute, bigenda bite. So ni muri urwo rwego, ni gutyo byagenze. Mbanje kuri Chagura nkoraho account, nanjye ninjira muri gahunda ya Chagura Be Affiliate, bampereza link yanjye ntangira kuyisharinga. Mu by'ukuri gusharinga link byantwaye icyumweru n'igice, hafi ibyumweru 2, ariko mbere yuko ngeraho ku musozo narasharinze ko abantu bafite audience zitandukanye, mfite WhatsApp, mfite amagroupe menshi ya WhatsApp, mfite amagroupe menshi ya Facebook, mfite wenda n'abantu ducata, inshuti n'abavandimwe kuri WhatsApp ndetse no kuri Facebook. Nuko impamvu mvuga Facebook na WhatsApp, njye nizo nakoresheje, wowe ushobora gukoresha nawe izindi mbuga nkoranyambaga za WeChat n'izindi nyinshi cyane, bakoresha ama YouTube, bakoresha za Twitter, ni za Instagram, ni nyinshi cyane. So njyewe nakoresheje Facebook na WhatsApp ko nizo nkunda gukoresha cyane, nizo mfite aho abantu benshi. So ikintu cya mbere nakoze ifoto, ndaza kuyibereka, ifoto isa nk'iyamamaza, ishishikariza abantu gukanda kuri iyo link, kuko uyikanzeho cyangwa se nawe ujoininze iyo gahunda ashobora gutsindira 30,000. Mu buzima busanzwe mfite ubumenyi bukeya kuri graphic design, so nakoze agafoto keza gashishikariza abantu gukanda kuri iyo link, mbabwira ko nabo bashobora gutsindira 30,000. So iyo foto ndayisharinga kuri Facebook. Mu minsi nk'ibiri Facebook yari imburotse, kuko nakoresheje imbaraga nyinshi cyane ndasharinga, kandi Facebook mu mategeko n'amabwiriza yayo ntabwo yemera post cyangwa se gusharinga ikintu kimwe inshuro nyinshi nyine zikabije. So baramburotse. Ubwo iyo bakuburotse kuri Facebook, ku bantu babizi, baguhereza iminsi runaka uzongera kwemererwa gusharinga cyangwa se gupostinga. So iramboroka. Bampereza hafi ibyumweru 2 cyangwa 3 kugira nzabe nemerewe kongera gusharinga. So icyo gihe nasigaranye WhatsApp, kuko WhatsApp nayo nubwo amategeko n'amabwiriza yayo itabyemera, ariko yo ntago ipfa kublocka cyane iyo ugiye ucishamo umwanya ugapostinga, ugacishamo amasaha 2, 3, ukongera ugasharinga gutyo, WhatsApp yo ntago ipfa kukublocka. So izo ni zimwe mu mbogamizi nagiye mpura nazo. Ikindi, abantu ahantu nagiye nsharinga henshi barambwiraga: "Urimo uratubeshya, ayo mafaranga nimba warariye banze uyaduheho natwe tubone kwemera." Ubwo ni ubutekamitwe, wabuze ibyo ukora, ibintu byinshi nyine by'ibicantege. Hamwe n'amwe mu magroupe bagahita bakuremovinga. Bigaragara ko Abanyarwanda ntabwo bari bizera nyine ikoranabuhanga, cyangwa se hari ukuntu bahabutse, hari ukuntu batinye ibintu by'ikoranabuhanga, cyane cyane ibintu bijemo mu gukorera amafaranga. So kugira ngo nuzuze views 200 byantwaye icyumweru n'iminsi hafi 4. Muri rusange twavuga ibyita ko ari ibyumweru 2. So ngize amahirwe rero, views 200 ndazuzuza, ubwo mba nsindiye 30,000. Nagira ngo mbereke hano, irushanwa ryarangiye tariki 12 z'ukwa munani saa 8:52. Irushanwa ryitwaga "Korera amafaranga kuri Cagura". Cagura affiliate winner ni Nyambo Even. Niyo email nari nakoresheje niyandikisha, ariko ntiyanjye. That means link you have sharing was expired. Now you can continue to make money by sharing other links we have provided. Yeah, iyi niyo notification bampaye nyine imenyesha ko, ngira ngo n'abantu bose bari bitabiriye irushanwa iyi notification barayibonye, ariko uwatsinze ni njyewe. Noneho ubu ndimo ndagira ngo mbizeze ko, mbahamirize ko ibi bintu atari ubutekamitwe, ari ibintu bibaho, bishoboka kandi bikorwa koko, nta buriganya, nta manyanga arimo. Irushanwa ryarengeye saa 8:52, haciyeho iminota 30, umukozi wa Cagura.rw yarampamagaye, kuko iyo wiyandikisha muri iyi gahunda ya Be Affiliate ushyiraho nimero yawe ya telefone, ari nayo banyoherejeho amafaranga 30,000. Uwo mukozi wa Cagura arampamagara, amenyesha ko ari njye watsinze. Gusa nanamaze kubibona ko ari njye watsinze, ahubwo ntegereje nze kureba reaction yabo uburyo biri bugende. Navuga ati wenda nibaza gutinda ngenda bihamagarira, ariko ntibatinze cyane. Nyuma y'iminota 30 barampamagaye, bamenyesha ko ari njye watsinze, congratulations. Noneho nk'umuntu wa joininze irushanwa mfite ibintu byinshi nkeneye kumenya, njye nafatiyeho mpita mubaza: "Irushanwa bikorwa rite, bigenda bite?" Aransobanurira. So ikintu naje kumenya, njye ko gahunda ya Cagura Be Affiliate ari gahunda ujyaho, cyangwa se imeze nk'isoko, ugenda ugafata iyo link ukayisharinga, igihe cyose uzuzuriza za views 200 ukazahembwa, n'undi yazuzuza agahembwa, n'undi, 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 gutyo. Kumbe siko bimeze, ni irushanwa bivuga ngo hari link iba iri hariya bateguye, uyifashe akayisharinga kurusha abandi akuzuza za views 200, irushanwa rihita rihagarara. Ngo iyo wujuje views 200 uba utsinze. Ba bandi mwasharingaga nyine iyo post batanze, niyo waba ugeze ku 199 uba utsinzwe, n'irushanwa riba rirangiye, ukazongera gutegereza indi post cyangwa se indi product bazatanga yo gusharinga. So So nk'uko umukozi wa Chagura B Affiliate yabimbwiye, nagize amahirwe, narasharinze cyane ku rwego rwo hejuru, ku buryo njye natangiye irushanwa hari abantu baritangiye kera, ariko views zabo zazamukaga gake gake, noneho izanjye zizamuka byihuse, kuko njye nabashije gutsinda ntarengeje ibyumweru 2. Yambwiye ko hari n'uwo natsinze wari ugejeje ku 197, murusha abantu batatu gusa nyine, mpita ntsinda, irushanwa riba rirarangiye. So icyo yambwiye rero, ubu ngubu nta rindi rushanwa, bisaba gutegereza bo igihe bazashyiraho irindi rushanwa, noneho tukongera tugafata amalink tukayasharinga, then uzongera kuzuza views 200 azaba atsinze. Ubwo nanone hazongere habeho irindi rushanwa, gutyo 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 gutyo. So icyo nashaka kubahamiriza, ndagenda mbereka n'ama screenshot nagiye mfata n'amafoto nafotoye. Ibi bintu nibyo birakora koko. Nabashije gutsinda, ntsindira 30,000, babinyohereza kuri mobile money yanjye. Ya irushanwa mba ndaritsinze. Ubu nanjye ndacyategereje ko bashyiraho indi link dushobora gusharinga, nkomeze. Nimbasha gutsinda, it's okay, nintatsinda nyine ubwo nta kundi. Gusa icyo nabashaka kubahamiriza muri rusange, nk'uko nanakoze video ya mbere mbibabwira ko ngiye kujoininga irushanwa, nimbasha gutsinda nzagaruka nkakora indi video nkababwira nti byagenze gutya, naratsinze cyangwa se naratsinzwe, n'amakuru nakuyemo n'aya n'aya. So ubu ngubu naratsinze, nsinze 30,000. Ubu nanjye ntegereje ko bashyiraho indi link dushobora gusharinga, noneho tukongera tukajoininga irushanwa, tukareba ko 30,000 nabitsindira cyangwa nawe wabitsindira. So ikintu nshaka gukuraho rero, mu commentaire nagiye mbona mu bantu, cyane cyane mu magroupe ya WhatsApp, abantu ibintu nk'ibi bahita babifata nk'ubutekamitwe, ariko ibi ni ibintu ushobora no gufata nimero zabo ukabahamagara: "Ese ibintu nabonye kuri Cagura nibyo? Bikora bite?" Nawe bakaba bagusobanurira, aho kugira ko abantu benshi birirwa kuri WhatsApp bapostinga amastatus, bareba amastatus za Instagram batwitse. Ushobora gufata isaha imwe ku munsi ugasharinga wenda ibyo 30,000 ukazabitsindira uramutse ugize amahirwe, cyane ko nk'uko tubwiye views 200 ni views nkeya cyane cyane, kuko nka WhatsApp ushobora gusanga hari umuntu ufite contact 1000, 2000, ibihumbi bingahe. Ni ukuvuga ngo uramutse usharinze iyo link, abantu bawe bagukurikira kuri WhatsApp bakayikandaho, abantu 200 bashobora no gutsinda mu munsi umwe. So ibintu byose bije birimo gukorera amafaranga cyangwa birimo ikoranabuhanga, ntitukajya tuhita tubyamaganira kure, kuko haba harimo amahirwe ashobora kukubyarira umusaruro mu gihe icyo ari cyo cyose. So ntitukajye tuhita tubisamira hejuru ngo tubyamagane, ubutekamitwe, ayo wakoreye ari hehe, zana turebe, bla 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 bla, ibintu nk'ibyo. So guys, Chagula B Affiliate is real. You can try it. Ushobora gukoreraho amafaranga mu gihe gito cyane gishoboka, bitewe na audience ufite, bitewe n'imbuga nkoranyambaga ukoresha. So nagira ngo mbamare impungenge ko Chagula B Affiliate iriyo kandi ikora, nta butekamutwe burimo. Yes guys, murakoze rero. Nagira ngo mbasabe gukora subscribe, kuduhereza commentaire, muduhereza ibitekerezo. Hashobora kuba hari platform, hashobora kuba hari website, hashobora kuba hari application ya telefone, hashobora kuba hari project runaka y'ikoranabuhanga, cyangwa se n'ibindi bintu byose ufitiye amatsiko yo kuvuga ngo ikora ite, bigenda bite, ese si ubutekamitwe? Ushobora kutwandikira hasi muri comment utubwira ati muzasesengure cyangwa muzasure igikorwa iki n'iki, murebe uburyo gikora, mutubwire ibitekerezo byanyu, tuzabyakira. Turabasaba n'inkunga yanyu. Ushobora gufata iyi video ukayisharinga inshuti zawe, cyangwa se n'izindi video dukora, ushobora gukanda subscribe, aba ari inkunga ikomeye cyane. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha, tuzasubira ubutaha. Muraho, nitwa Peter Price. Nashaka kubabwira ko gahunda ya Chagura B Affiliate ari umuti. Nyuma yo kujoininga irushanwa, negukanye 30,000 mu gihe gito cyane. Nawe rero joininga irushanwa, turagusanga rero utahiwe.